Niyibizi Jean Moyize yabwiye BTN TV uko batabaye nyuma yo kumva imvura igenjeje make ahaganisa inizi joro bakumva ijwi ry'uri gutabaza niko gutabara aho bageze bagakingurirwa no mukanka kajuriyene wari wakomeretse mu kiganza gusa nabwo bidakabije bageze mu cyumba basanga amaraso yabaye inkaba naho gukandagira hahari kubivunagura ndagira ngo uratangira utubwira amazina unatubwira uko mwatabajwe cyangwa mwumvishijwe riba ritabaza nitwa Niyibizi Jean Moyize kwe kuno twatabanye n'imvura ari maze guhita maze guhita nkuko nguko yari yaguye umva muri ari gutaka tujyayo maze kujyayo dusanga akiri no kuvugana none turakingura umugore ni wakinguye amaze kudukingurira we yadukingura ashaka no kugenda dusanga yuza amaraso tabwo ati ntago havano ntago havano ufura kwa wisha umuntu yariweho nande ari ngiye nura mugabo cyangwa mukuru wanjye ati ntago hava hano wishe umuntu katwereka gasara afite yarafite mu kiganza ngo yango nanjye yambaze ngo yarajye kufata ngufu yarajye kufata ku ngufu se saa yine zinza zigera hari wawe niko namubwiraga suzuku twinjiye mu cyumba tumusiga hanze bwo sinzi uko yatagize ubwenge bwo kwirukanka tumusiga hanze dusanga icyumba cyuzama amaraso haretse neza neza haretse umugabo yari aryamiye urugi ariko ku buryo utakinguraga nyine ngo urugi rukinguke noneho umugore tumwicaza ngo bahamagara ubuyobozi umugabo yari afite ibikomere hehe na hehe umugabo yarabayambubaza hano yari yamubaza ino mitsi yahangaha ikiganza kuko ntabwo yatemye gutyo watema gutyo wajyaho ni n'umuhoro wamutemye yarafasha nko gukerera nyine gutyo igitsi cyadutse n'igikimeza gutyo akaregarega afite ikindi gisebe nawe afite ikindi ariko ku ijosi no ku mutwe nta bikomere yari afiteho ntabwo twabibona kuko yari aryamye mu maraso aho twabibonye naho abaganga baziye bamaze kumushyira muri salo ari naho yapfiye naha mu mugongo kuko twasharuye icyuma harasharuyemo ikindi cyuma umugore yarasharuye hehe ihunye umugore we yari afite igisobanuro cyo nyine gatoya ni nako nabashije kubona gusa mwaketse ko yamwifashije abantu ntabwo bakeze ko yamwifashije abaga ko yafatanyije n'undi muntu ukurikije uko umuntu w'umugabo yabazwe akabagwa n'umugore noneho ntabwo wakwiyumvisha ko yari afite agakomere kamwe gusa sa nge ko nawe bonye wagira ngo usuye umuntu umwe wamubaza ariko kubera ko ari wowe wafashe urufunguzo akikingurira akadukingura twe tujya turi hanze nta wundi muntu wari urimo garuka ku magambo yanyu umuntu w'umugabo yavuze mu kiraho ngaho agifite akuka uriya mugabo we yaravuze ati mumufite aranyije polisi baje kuza imubaza umwirondoro we avuga biwabo avuga havuka avuga nimero ze avuga byose ni kofi ngo nayijugunye inyuma y'inuza y'idomoro kigaragara cyo ndabona n'amafaranga nawe barayapfuye cyangwa barayarwaniye ahari tinayajugunye inyuma y'idomoro na cyane ko ngo yari yafashe mu kimina umugabo nyine ubwo yapfuye avuga nyine ati karaka niwe unyishe tubonye mu nzu bagerageje gukoramo isuku ni bande bakozemo isuku wese ibyari barimo byagiye he ibyari birimo umuryango waraje utoramo iby'ingenzi ibindi urabitwika wakozemo isuku ni nyir'inzu sawa murakoze cyane nawe urakoze bamwe mu baturanyi bavuga ko ibi bidakwiriye ku muntu w'umubyeyi yewe ngo ndetse n'icyuma cyakoreshejwe yagikuye ku muhanda ku isa moya z'umugoroba ngo ndetse yari afite impamvu zamuteye gukora ibi ndagira ngo tubwire amakuru y'urupfu wayamenye gute wayakiriye ute jyewe mu gitondo nari njenje kureba umwana wanjye utuye hafi y'ahangaha batuye bagize ibyago nza ntabizi ngeze mu nzira numva inkuru z'incamugongo barabimbwira ko uwo mudamu yitwa mama fisi barambwira ati ni mama fisito numva ntago ndi kumwumva bakubwira ko yagize ati bambwira ko yishe umuntu w'umumotari numva ntago nabyumva bitewe nuko naremuzi nuko yari afite igihagararo ndavuga nti ntago bishoboka umugore wiha icyubahiro umugore mbona ari umuntu utakora ibyo bintu numva simbifashe noneho barambwira ati ni umudamu wo kwa Jacques noneho rero ndavuga nti se ni umudamu wa Jacques bambwiye ngo ni umudamu wa Jacques ndavuga nti se birashoboka bite kuri ya mugore yakwihinduranya nk'inzoka kandi tutari tuzi ko icyo kintu yagikora numva birantangaje kubera ko baje n'ahangaha badusanga tubakira neza ndavuga nti ni abantu badusanze nta kibazo
ariko nge nabifashe nabi numva biratubabaje nk'ababye yaradusebeje cyane twumva turababaye twumva mbese nta kundi twabivuga yarasanzwe abanye ate nabaturanye cyari neza cyane ubundi hari harimo akantu nge wabaturanye ngenda bahubuhamya nk'uko mbizi abaturanye be ku rugo kurundi hari umuturanye ku rugo kurundi ntago bari bameranye neza kuko yatekaga inkono y'ibishyimbo akabamena ha amazi y'ibishyimbo icyo kintu n'abayobozi barakize akabamenaho n'amazi ntaga abaturanye bari bameranye neza nubwo iki kintu nkivuze kubera yuko iki kintu yagikoze n'uwucyumva wese ntaga ikingi cyatenda kucyumva hanyuma hari ibintu ngo byagaragazaga yuko uriya mugabo yari yapanze kwihorera bitewe nuko ngo umwe yanduje undi sitabyemeze bite nge wa makuru nafashe ndi kuza numvaga bari kuvuga ngo umugabo yaramubwiye ngo namujyane Bugande uwihe mugabo uyu mumotari bari basanga mwishorekeye abwira mama Fisto ngo abwira mama Fisto ngo amujyane Bugande niba batarabyeramanyenojweho ntago mbizi none aramubwira ati utanjyanye naguhomba na ugahomba umugore wiwawe umugabo ntago mbizi niba yarabyakiriye ikindi numvishe nuko ngo yari yarayafashe amafaranga 200,000 ubwo wenda ntago yigese ayamuha nta ndo wari wayafashe umumotari ngo yari yafashe amafaranga yo mu kibinanga 200,000 biriranwe urumva ko bari biriranwe wenda banasangiye icyo kintu nuko nacyumvishe ubwo rero numva avuga ati nutanjyane Bugande ngo kubera kwanyanduje sida tujyaneyo mve hano umugabo wanjye nanjye ngende ambure nawe ubure umugore wawe wari waranduje undi sida ninde n'umumotari ngo wari waranduje mama Fisto sida noneho mama Fisto akamubwira ati njyane Bugande nkure hano n'undi waranyishe n'ubundi waranyishe noneho rero ubwo ngubwo ku mugoroba ndi makuru numvishe numvishije ngo mama Fisto ku mugoroba nka saa moya yaciye mu nzira ziwa barazamuka ajya ku muhanda nge naribajije nti wabona ariho yagiye kuzana icyo cyuma arongera aragaruka icyuma n'ubundi executive tuvugana yatubwiraga yuko umugabo adasanzwe ateka nibajije icyuma cyavuye mama Fisto ashobora kuba ariho kizanye mama Fisto urebye iyo bigaragara kuri ya mugabo bifitemo uruhare nuko umugabo aba yaramusanze iwe ku mugore ariko twebwe nk'ababyeyi byaratubabaje mama Fisto ndumva ari ufite uruhare kubera ko ari we waje asanga uyu mumotari kuba umuntu w'umugore yigondera umugabo mpaka munogonoye byo mwabyakiriye mute nk'abantu mukuze twebwe byaratubabaje ahubwo n'indenga kamera ahubwo njyewe nta nubwo ejo ababyeyi ntabeshye nta kubeshye ntago twabyakiriye neza incamugongo yaratwishe ku buryo hari umunsi wose nta mubyeyi wigeze avuga ngo arashaka kurya ngo arashaka kugira icyo akora incamugongo yaratwishe cyane kubera ko n'inteko gitifu n'abayobozi baje iwacu hari haruguru ku mashuri incamugongo niyo twari dufite n'akababuro kenshi mama Fisto nimushobora kuba mwaramubonyemo ikindi kintu kinarenze mutari mumuziho nge navuze ko ari interahamwe nge ku bwanjye niko nabivuze navuze nturiya wenda ubwo yaje adusanga wabona wenda bafasha amakuru bakabaririza aho yavuye wabona wenda yahari ukuntu wenda bamuzi akaza kiyobiranye kubera ko umutware wiwe yaje adusanga ndumva hashize nk'imyaka nk'itandatu cyangwa irindwi umutware we ndamuzi neza ni umuntu ubana n'abantu bose ahubwo ahemukiye abana ahemukiye umugabo ku buryo n'abana bahungabanye bajyaga no kwishahara abana biga sogonderi kugeza isane barajya ku ishuri bitewe na mama wiwe abana bakerakeraga mu muhanda bajya gushaka icyo kurya ukabona n'abana wa mama wasigiye isura mbi urakoze cyane icyo kintu nk'ababyeyi cyatubabaje murakoze nitwa Uwineza Jose Jose ibyabaye ku muturanyi wawe wabimenye gute wabyakiriye gute cyane byakiriye nabi byaratubabaje pe uyu mugore yitwaga nde okay mwihorere mbwira ku muturanyi wawe uyu mugabo mwari musanzwe mwabanaga mute yakoraga ryari yatahaga ryari bari basanzwe baziranye sha nyine kubera ari umumotari yatahaga bwije akajya kuryama nyine n'umenye ibye urabona umumotari nyine bataha bwije atahaga bwije akiryamye amakuru y'umubano yarafitanye n'uno mugabo yo nayaye n'uriya mugore twumvaga nyine ngo ni inshorekeye ngo bari basangana
hanyuma ibintu nk'ibi birakwiriye kuba abantu babiri bose bubatse baca inyuma abo bashakanye ntago bikwiriye. Urakoze cyane. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Busanza yasabye abaturage kujya batangira amakuru ku gihe mu gihe babona hari igishobora gutera umutekano muke unaganisha ku rupfu. Ibyabaye byo biba byabaye, ntabwo tuba dufite uko twabigarura. Icyo dusaba abaturage nta kindi ni ugutangira amakuru ku gihe no kugirana inama. Nubwo isuku yagerageje gukorwaho nyakwigendera yaguye, wabonaga n'ubundi inzu yabereyemo irishyano ikigaragaraho amaraso ku bikuta, bigaragara ko uyu mugore yakomeje gutema cyangwa kujombagura uyu Emmanuel ibyuma mu bikomere kugeza ubwo yaguye mu maboko y'abaganga bahurujwe muri iryo joro kuri uyu wa mbere. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian, BTN TV, i Kigali.